Ndi mu mujyi wa Kigali ho mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kanyinya niho bamwe mu baturage basanzwe bajya mu kazi kabo nkuko bisanzwe banyuze ku mugezi wa Yanza baje gutungurwa no kubona muri aya mazi harimo umurambo w'umugabo uri mu kigero cy'imyaka 30 y'amavuko nkuko bamwe mu babonye umurambo babidutangarije nuko twabonye umuntu yaguye mu mazi babonye saa 12 amakuru ndi kumva no kubavuga ngo umuntu ngo yinjwe nako bamenye ibyaha by'akanwa kuvuga ko baba mukuru bamenye mu gitondo ariko urupfu rwe mu natwe ntabwo tuzi ko yapfuye nyine twashiditse tumubona mu mazi aya tubizi twebwe nyine twagiye kubona twumva bavuga ngo harimo umuntu wari yabara nyine amakuru aracacana ariko nyine urabyumva ntabwo tuzi igihe yapfiriye ntabwo tuzi igihe yagereye mu hari so njye nyamenye noneho ngo kunayimbiye ku kazi noneho nibwo nyamenye igihe noneho ngo nsanze abantu bahagaze ari benshi cyane kuko biguha nawe urabona kuri amuntu amaze iminsi sibyo byashoboka amaze iminsi ntabwo twamenya igihe byabereye ibi bintu bakomeza bagaragaza ko n'ubundi muri aka gace asanzwe ari ikibazo cy'umutekano muke ndetse ngo atari nawe umuntu wa mbere uhaguye ubundi byabaga cyane cyane iyo imvura yabaga yaguye ugasanga abantu wenda barambutse basinze bakagwa mu mazi cyangwa se akanayo bakagwamo ubundi byabaga cyane cyane ku mvura ku mvura nibwo byabaga abantu nyine bagataha basinze bamwe bakagwamo rero umutekano uhari urambye kabisa ntiwamenya n'icyamwisha nta no gusanga ari n'abantu bamugire nawe bamuhirikamo maze n'igihe urabibona ko bameze nk'umuntu umaze n'isi urabona atarabyirumbye ataragize ataranatangiye kugira kubora maze n'igihe garagaramo rimwe na rimwe imvura yaguye usangamo abantu baroshyemo bamwe bakabarohamo ariko gusa tugatanga ikibazo imbaraga zikaba nkeya kugira ngo turinde umutekano ahangaha ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru urwego rw'ubugenzacyaha RIB mu Rwanda rwari rutangiye gukora iperereza kugira ngo hamenyekane icyahitanye nyakwigendera ndetse n'imyirondoro ikaba yatari yamenyekanye Remy Ngabonziza BTN TV mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge ngo byatangiye mu mwaka wa 2014 ubwo iyi nzu yubakwaga ikorerwa mu butubuzi bw'imbuto y'ibirayi maze hashize iminsi abaturage batungurwa no kubona itagikorerwamo ku buryo ngo kuri ubu mu myaka isaga itanu ishize iyo nzu itagikorerwamo ahubwo ikaba irimo gusaza no gupfa ubusa yarahindutse indiri y'abajura kandi ngo yakagombye kubyazwa umusaruro mu buryo bumwe cyangwa ubundi nta kintu ikoreshaga mbona gahagaze guca n'amabandi gakararamo batashye nijoro n'abasinzi bose bakaruhukira ukabona nk'ibi bikorwa biri gupfa ubusa reba nkubwo ko yahaye amabati yakubakira nk'abantu babiri nanga batatu hari abantu benshi badafite aho kuba bari kunyagirwa ukabona ibikorwa nk'ibi biri gupfa ubusa nyine kubera hameze gutya abasinzi ni ukuja kuyiryamiramo nesi nka gutya harangaye uzi ngo batinya kujamo icyifuzo aba baturage bafite kuri iyo nzu yari yaragenewe gutuburirwamo imbuto y'ibirayi ariko ikabirimo gupfa ubusa barasaba ko yasanwa amaze gakoreshwa icyo yagenewe cyangwa se ikabyazwa umusaruro mu bundi buryo kugira ngo idakomeza kubindira y'abajura ndetse n'abandi bateze umutekano muke ikintu turi gusaba leta kubera ko ari ibikorwa remezo bya leta ubwo ni ukugira ngo leta yongere ivugurure bongere nyine bagituburiremo imbuto wenda bagikoresha nk'umushinga bari bagikoreshereje mbese nk'icyo bari bateganyije kugikoreramo bakakivugurura bakagikoreramo ibyo bakakwiye gukoreramo kureba umutungo cyakagombye gufasha abaturage na leta ikaba iri kubyungukiramo none leta iri guhomba n'abaturage bagahomba amakuru twaje kumenya ni uko nk'iyi nzu yubatswe ku bufatanye bw'umuhinzi akaba n'umutubuzi w'imbuto y'ibirayi muri aka gace witwa Nibishaka Tadeyo waje guterwa inkunga maze yubaka iyi nzu hanyuma yikoreramo ubutubuzi bw'imbuto y'ibirayi igihe gito nyuma y'ibikorwa biza guhagarara ibi byatumye dushaka uyu muturage maze tuvuganye nawe atubwira uko byagenze ndetse n'impamvu nyamukuru zatumye atagikorera muri iyi nzu zirimo kubura ibikoresho bimwe na bimwe hakiyongeraho no kubura abakiriya b'imbuto yatuburaga kubera ko ngo yari ihenze abaturage ntibitabire kuyigura hari imbuto zitwa minute burkire nizo twabyazagamo no kuvuga ngo twe twajyaga kugura imbuto muri labu yitwa vutropura ni nayita nk'utubutondemano twaza muno twamara kutugura tukaza hano tukadutera muri bibake muri kureba noneho twe tukatubyaza imbuto zitwa minute burkire ubwo rero dukora amasezo nk'atatu noneho biba biranze kubera ko nta bakiriya twabonaga guhagarara ni ibintu bibiri byari byatumye tudakomeza ibyo bintu bibiri byatumye duhagarara icya mbere
nakatimba kari kashaje ka kitwa citynet muri kukubona ko kashaje noneho burahunga kurira ariko ubu mu Rwanda twatangiye kuboneka noneho ikindi gikomeye n'abakiriya tutabonaga bo guhugura za minute berkire cyakuru uyu muturage dutangarije ko nyuma y'inzitizi zose zari zatumye inzu yakorerwaga mu butubuzi bw'imbuto y'ibirayi idakomeza gukorerwamo ngo kuri ubu zamaze gushakirwa igisubizo aho yatanze icyizere ko mu ntangiriro z'umwaka utaha inzu izongera gutuburirwa mu imbuto y'ibirayi nk'uko byari bisanzwe dore ko ngo n'isoko ryamaze kuboneka kibazo gisa nawe turi kukibonera umuti ahubwo nta nubwo gisa ahubwo twakiboneye umuti hari company y'abagize greenhouse yitwa GSP ubikorera muri Gishwati iyo GSP niyo igiye kuja itugurira izi zamini tiberkire niyo mpamvu ubu twavuga ko mwese zitaha tuzatangirana nayo ubu tujye gutangira kukirepara ku giti cyacu nta kuvuga ngo dutegereje n'inkunga birashoboka tubonye inkunga byo byabarakarusha ariko bitari atari kuvuga ngo n'inkunga natwe tugiye kwishaka mu bushobozi ku buryo tugomba kugikora neza kugira sezo tuzaba twatangiye ubwo no kuvuga ngo tuzatangira no mu kwambere kuri iki kibazo ubuyobozi bw'umurenge wa Rugarama mu karere ka Burera ari naho inzu yubatse buravuga ko bugiye gukebura no gukangura uyu muturage kugira ngo inzu ayikoreshe icyo yagenewe idakomeza kubindiriye abateza umutekano muke nk'uko bisobanurwa na Ndayisaba Egide umunyamabanga nshingwa bikorwa w'umurenge wa Rugarama twe twaramusabye ko yagikorerwa isuku kandi ndetse akanayikoresha n'icyo yubakiwe turamusaba rero ko yakomeza kuhakoresha kugira ngo abyaze umusaruro nikeza ko wende ubwo turamusaba ko naho hose yakoresha kugira ngo hareke kuhatera ikibazo cy'ubutekano mu kiyaga ibyo z'amabandi n'ibindi ubusanzwe inzu yari yarubatswe itwaye miliyoni 16 z'amafaranga y'u Rwanda harimo ayumutera nkunga ndetse n'uruhare rw'uyu muturage usanzwe akora ubuhinzi n'ubutubuzi bw'imbuto y'ibirayi gusa abatuye muri aka gace bakibaza impamvu iki gikorwa remezo cyatwaye amafaranga angana gutyo cyakomeza gupfa ubusa kandi cyakagombye kubyazwa umusaruro kikagirira akamaro leta ndetse n'abaturage dore ko kimaze imyaka isaga itanu kirimo gupfa ubusa Gaston Irembere BTN TV Aha ni mu karere ka Ruhango mu murenge wa Byimana haravuga inkuru y'umugabo urwari mu bitaro bya Kabgayi ku buzima bwo waguye mu itanura rya kumuriro kuri ubu bukaba buri mu kaga ushize impumu Fabien ni umwe mu bantu batwitswe n'itanura ry'umuriro avuga ko ngabaganga basanze ukuboko kwe kw'indyo kwarahiye maze ngo bakagukuraho none ngo nyiri tanura akomeje kumwihenuraho ngavuga ko ngagiye kumuha miliyoni imwe n'igice y'indishyi z'akababaro wushije impumu Fabio mu mudugudu wa Musezero mu murenge wa Shyogwe mu karere ka Muhanga we n'abagenzi bagera kuri 11 baguye mu itanura ry'amatafari iriherere mu murenge wa Byimana mu karere ka Ruhango tariki ya 20 Kanama umwaka 2024 maze bajyanwa kwa muganga ubwo umunyamakuru BTN TV yageraga mu bitaro bya Kabgayi yasanze abo bari kumwe bavurwa afi ya bose baratashye bagakira hagasigaramo uyu mugabo waje gucibwa kuboko bite nuko yari yakomeretse ku buryo bukabije koko baraguciye kuri kwashiririye ubuki koko baraguciye koko hirya nyiruko uyu mugabo avuga ko ngo nyiri tanura yamubwiye ko ngagiye kumuha miliyoni imwe n'igice ngo y'ubwishyu bw'ubumuga ngo ari ku bumuga we abona afite niwe uzatuma yongera kuzagira ikindi kintu yakora ariyo mpamvu yasaba ko nyiri tanura yamushakira andi mafaranga y'indishyi z'akababaro dore ko ngo n'ubwishingizi bari basanzwe bafite ndetse ngo nyiri tanura umeza ya nyuma umeza ya mbere mbuje nk'ibyo ngo rirenge kimwe cya gatatu itarekera yambwiraga miliyoni imwe y'igicina yango nyivuze zikora kufura miliyoni umunani cyangwa zirindwi umeze mbi cyangwa umunani zagufasha kuko naramugaye naramugaye uwitwa Bimenyimana Paul aganira na BTN TV yarakozwe cya musoke ibintu bibingarura mu rwego Inkuru zarakozwe zarasohotse. Genero ndumva nta bundi busobanuro mfite.
Uwimana Godereva umufasha wa Wishizimpumu Fabien akaba ari nawe umurwaje mu bitaro bya Kabgayi avuga ko ngo kugeza ubu umugabo we ngo nta kaboko afite. Ibi ngo byagize ingaruka ku muryango wose kuko ngo n'abana kugeza ubu ntibarasubira mu ishuri ngo bajye kwiga. Nukuri ya mugabo yahereye mu itanura kandi ni uko yari mu itanura akaba nta kintu ari kudufasha kandi mu itanura akaba nta kintu arimo kudufasha bari bagiye gutunda itanura riragwa bari bagiye gutonda amatanura hanyuma rero riragwa hanyuma ahiramo ahiramo. Uyu mugore nawe arasaba ko hakorwa ubuvugizi haba mu nzego zitandukanye z'ubuyobozi maze ngo umugabo we akaba yahabwa ubutabera cyangwa se ngo bakamushakira indishyi z'akababaro batamuhaye amafaranga agera kuri miliyoni imwe n'igice by'amafaranga y'u Rwanda, dore ko ngo no mu gihe gito bamaze gukoresha amafaranga menshi arengayo. Nyine kwa ko urabona ntacyo zongera kwimarira yaturebera nk'icyo yaduhaye indishyi y'akababaro. Murabona yaduha n'udushya kwaba kuri macyo ubona akibasha kugira kwimanika ayo ayo tumaze gutangana nayo ni menshi muri iyo n'igice ari kuduha rero ntabwo bya yari kuzamuvuza ngo umuntu yariremo n'abana kandi urabona ko abana nabo ntibarajya no ku ishuri. Kugeza kuri ubu ntacyo ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango bwigeze bushaka kudutangariza byinshi ku by'iyi nkuru, gusa ariko iyo batwitaba twari kubabaza nimba ari ubuvugizi bazakorera uyu muturage maze akazabasha guhabwa ubuvuzi ndetse n'indishyi z'akababaro, gusa ariko ntibigeze batwitaba. Mu gihe bazatwitabira twazagaruka kuri iyi nkuru. Ushizimpumu Fabien we yifuza ko ngo indishyi z'akababaro yahabwa zingana n'amafaranga agera kuri miliyoni 8 kuko ngo aya mafaranga aramutse yabonye yamufasha mu gushaka ikindi yakora, nubwo ngo kugeza kuri ubu akomeje kurwarira kwa muganga kandi ngo akaboko baragaciye kubera kugwa mu itanura rya kumuriro. Iyi ni BTN TV, njye ndi Mahoro Samsoni, aha ni mu karere ka Muhanga, ndi mu bitaro bya Kabgayi ku buzima bw'umuturage waguye mu itanura buri mu kaga, ndi mu ntara y'Amajyepfo.